Ni kenshi uzisanga uri kwayura cyangwa mugenzi wawe muri kumwe ya kwayura na ukumva urashaka kwayura. Ibi bintu biterwa n'iki? Bizanwa n'iki? Kuki bikunda kutubaho? Ese birandura? N'uburwayi cyangwa ni Discovery Magic nizere kumerewe neza cyane ngo hayikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi yaho tugiye kugaruka ku bijyanye no kwayura. Akenshi uzasanga kwayura hari n'umuntu babwira bati aho ntago ari gusa ahugura narwaye, ariko nawe ukabyibazaho cyane se kuki ukunda kwayura, bya biterwa n'iki? Nibyo tugiye kuganiraho mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ariko mbere yuko twinjira mu kiganiro, nyaboneka banza ukore subscribe, ukore like, share, utange iyi video, utange iyi link ahantu henshi kugira ngo nabo ibyo ugiye kumva babyumve, bikomeze kugufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ariko nanone by'umwihariko igitekerezo cyawe, inyunganizi ni ingenzi muri iki kiganiro. Unatubwira ibyo wifuza ko twazaganira aho ubutaha ngo hayikaze tuganire ku bintu bijyanye no kwayura. Bikunda kutubaho ku muntu uwo ari we wese, waba uri umwana muto, umuntu mukuru, umusaza, umukecuru, nta muntu n'umwe utayura. Nawe uri kunyumva ndabizi ko wayura n'aka kanya. Aka kanya mbivuze ushatse kwayura, hari n'ababikoze. Kwayura rero ubundi ni igikorwa hanini kizana n'ibintu byizana, nta muntu ushobora kubigiramo uruhare. Akenshi rero usanga nyine byandura, kuko nk'iyo umuntu kuri ruhande yayuye cyangwa wumvise umuntu uvuze kwayura naho uhita wayura, usanga nini rero bigendana no kwinanura kenshi. Nubwo rero byizana, biba nanone ari ikimenyetso cy'impinduka runaka mu buzima, ndetse binagira nanone umurimo akamaro gakomeye ku mubiri wawe. Icyakora nubwo bimeze gutyo, kubikora igihe kinini ugasanga umuntu arayura inshuro nyinshi, biba bigaragaza ko hari impinduka ariko zitari nziza ku buzima, ndetse bishobora no kuba byagaragaza ko hari uburwayi runaka wifitemo. Nubona rero bikabije, ntuzumve ko ari ibisanzwe, ntago ari gusa. Uribaza uti rero kwayura ubusanzwe byaterwa n'iki? Uretse rero mu bundi buryo wenda turi buze kuganira nyuma, ariko muri rusange kwayura bishobora guterwa n'umunaniro, bishobora guterwa n'ibitotsi, bishobora guterwa n'uko hari imbeho hakonje, kwa kundi abakonje ukabona uri kwayura cyane. Hari nubwo umuntu abashonje ugatangira kwayura, izo zishobora kuba impamvu zagutera kwayura. Ariko nanone hari nubwo umuntu kwegereye yakwayura, izo ni zimwe mu mpamvu zihurirwaho ndetse nziza rwose zishobora kuba zagutera kwayura. Ariko ubwabyo nta kintu bitwaye, ndetse binafite n'akamaro kanini ku buzima. Ubwa mbere bifasha kuba ubwonko bwawe bwatuza. Iyo wayuye winjiza umwuka mwinshi, kandi nanone ukonje ugereranyije n'umwuka wari uri muri wowe imbere. Uyu mwuka rero utuma hari umusokoro wari washyushye wongera ugakonja, nuko ukamanuka nyine no mu rutirigongo, bikaba byagabanya umunaniro ndetse no kumererwa nabi ku mutwe. Ikindi kintu bifasha inzasaya cyangwa urwasaya kuba rwarambuka ndetse no gukora neza, cyane cyane ariko mu gihe cy'ubukonje, aho usanga nyine umubiri wose uba wakonje. Mu gihe rero wayuye, ahangaha nicyo kintu bishobora kugufasha. Nyamara ariko nk'uko nari nabikomojeho, iyo bibaye inshuro nyinshi kandi buri gihe biba ari ikibazo, ntuzagire ngo nibisanzwe, ahubwo hazaba harimo ikibazo. Uribaza ngo rero ko umuntu yakwayura cyane ni ryari? Umuntu ashobora kuvuga ngo uyu muntu ari kwayura bikabije ni inshuro nyinshi, ni ryari wavuga gutyo? Havugwa rero ko umuntu yayuye cyane mu gihe wayura inshuro nyinshi kandi zikurikiranye. Binavugwa nanone mu gihe wayura ariko ntiwitse vuba, ugatindayo ugaherayo, mbese ugatinda bikaza no kongera kugaruka mu kanya gato cyane. Ibi ngibi rero akenshi biterwa rimwe na rimwe n'imiti uri gufata cyangwa se uburwayi runaka umubiri wawe waba ufite. Bishobora rero kuba byaterwa n'impamvu zitandukanye, nk'indwara cyane cyane zitandukanye z'umutima, zifite aho zihuriye n'umutima, zishobora kugutera kwayura cyane, guhindura amasaha wajya kuryamiraho, cyane cyane nk'iyo ugiye mu gihugu kidahuza amasaha n'icyo wabagamo, cyangwa se uduhinduye nk'akazi ugasanga wakoraga amanywa wagiye gukora ijoro, ahangaha uzisanga kenshi amasaha menshi uri kwayura. Ikindi kintu, amaraso make mu mitsi ashobora kukugiraho izi ngaruka: kutagira rero inyungu ihagije
no kuvuga imyunyungugu ihagije mu mubiri gukorwa kw'imisembiro mike yari ko nanone ikorerwa muri thyroid ibi ngibi nabyo ni bimenye mu byagutera kwayura inshuro nyinshi kandi bikakugiraho ingaruka ikindi hari imiti imwe n'imwe nayo ishobora kubitera harimo na za ndwara zifata cyane cyane igice cy'urutirigongo n'ubwonko zishobora kugiraho izi ngaruka kurambirwa ikintu runaka kwiheba kwigunga izo zose ni zimwe mu mpamvu zagutera kwayura ubudashira cyangwa ubutitsa rimwe na rimwe rero kandi hari bitera kwayura cyane bishobora no kugira ingaruka zikomeye ku buzima bwawe babikeneye ko wakihuta ukajya kwa muganga burya igicuri kirimo guturika kudutsi tujyana amaraso mu bwonko bishobora kugutera ko wakwayura cyane hari n'indwara zangiza ibihaha nk'amabronchite n'izindi niyo mpamvu rero igihe cyose wayura cyane ubusabwa guhita ujya kwa muganga kubera ko ntago ubuzi neza ikintu kiri kubigutera ushobora gusanga binakugizeho ingaruka zigeza no ku rupfu uretse kwayura ariko hari ibindi bimenyetso bishobora kuzana nabyo ku buryo bishobora kuguha gitekerezo cy'ikibazo waba ufite hari ugushobora kwayura ariko bihura no kuribwa mu nda cyangwa ukumva ufite ikibazo cy'ubu ukumva ntago ubasha ntago ufite balance muri wowe ugiye kugwa kugira isereri cyane ukumva uri kuzungera umunaniro kuribwa umutwe kubura ibitotsi gucika intege ndetse no kugaragaza kudakomera kugira ibinyana none muri wowe ibyo nabyo bishobora kuba byaza nabyo ariko n'ibindi bimenyetso bisaba ko noneho ubibonye ubifite wakihutira kujya kwa muganga mu gihe wayuye ugatubwenge niyo byaba kanya gatoya ukumva utaye ubwenge cyo ni kibazo gikomeye ihute nyamuneka gera kwa muganga bagufashe cyangwa urayuye ari kuyikunanirwa guhumeka cyangwa uri guhumeka insigane ukumva uri kugira isereri bigatinda ntihitishira rimwe na rimwe ukaraba isereri imeze nk'igicuri nanone kuvuga udatobora kunanirwa ibyo waruzi nko kwandika gusoma kimwe no kwibagirwa vuba ibyo mugiye bikurikiranye no kwayura kose jya kwa muganga kubera ko kwayura cyane bishobora guturuka ku ndwara ikaze cyangwa ikomeye rero utinze kwivuza nabyo bishobora kuba byakugiraho ingaruka zikomeye ndetse zimwe zikaba zabakarandi niyo mpamvu rero mu gihe cyose ubonye ko kwayura kwawe cyangwa se ko muri kumwe ukabona ni ibintu bidasanzwe kandi biri kuba cyane urasabwa ko wahita ugana ivuriro umugeze kwa muganga hafi yawe nibo rero bazabasha kumufasha bakamenya icyaba kiri kubitera kandi nibikosorwa na kwa kwayura uzasanga byashize umuntu yongere abe muzima nizere ko rero ibi bintu byumvise kandi ukwiriye kuba wabyita kubera ko kwayura ni byiza bigira ingaruka nziza ariko nanone bikagira n'ingaruka mbi ku buzima bwacu bwa buri munsi haba mu mvura yaba ari ukunaniwe yaba ari ukufite ibitotsi yaba ari ukushonje cyangwa no mumbeho uzasanga abantu benshi bayera nkuko twitwa bigarutseho ariko nyamuneka nubona bidasanzwe nyamuneka jya kwa muganga kubera ko nureba nawe ushobora kwasiga ubuzima neza neza wanapfa ariko wihutiye kujya kwa muganga ibi byagufasha bikarokora amagara yawe ni discovery magic nizere ko hari icyo ukuyemo ariko kandi ngusabe ngo kora like ukore subscribe usharinge utangiye link ahantu henshi kugira ngo nabo bumve ibi bintu hanyuma igitekerezo cyawe inyunganizi ni ingenzi cyane ubutaha wifuza ko twazaganira kuki twandikire utubwire ni discovery magic nkwifurize kugira ibihe byiza ukomeze kumererwa neza cyane ugire ibihe byiza huri ariko abantu mufite ibibazo abantu mutamerewe neza namwe mwihangane kandi mukomere ni kwisimera ibingi buzasanga kenshi byabayeho tubihanganishe tubakomeze la discovery magic naho ubutaha.